P, respect, man. Ikigeragezo kirahunga iyo Imana imanutse kwanzura. Natekereza aho mvuye, ibyishimo bikenda kunsaza. Hoya, ntacyantera kuganya, kandi umutima wanjye waramaze kumenya. Erega sha, ubu namaze kubamenya, abo kuri iyi si bose baba bakubara. Bande basasa mu tuntu twanjye, bagashyugunga, bagata n'utwo bari bambaye. Uzajya kwanga azajyane ibyo kurya n'ibyo kwambara. Uzajya kwanga azajyane ibyo kurya n'ibyo kwambara. Uzajya kwanga Pastor P, respect, man. Ikigeragezo kirahunga iyo Imana imanutse kwanzura. Natekereza aho mvuye, ibyishimo bikenda kunsaza. Hoya, ntacyantera kuganya, kandi umutima wanjye waramaze kumenya. Erega sha, ubu namaze kubamenya, abo kuri iyi si bose baba bakubara. Bande basasa mu tuntu twanjye, bagashyugunga, bagata n'utwo bari bambaye. Uzajya kwanga azajyane. Pastor P, respect, man. Ikigeragezo kirahunga iyo Imana imanutse kwanzura. Natekereza aho mvuye, ibyishimo bikenda kunsaza. Hoya, ntacyantera kuganya, kandi umutima wanjye waramaze kumenya. Erega sha, ubu namaze kubamenya, abo kuri iyi si bose baba bakubara. Bande basasa mu tuntu twanjye, bagashyugunga, bagata n'utwo bari bambaye. Uzajya kwanga azajyane. Pastor P, respect, man. Ikigeragezo kirahunga iyo Imana imanutse kwanzura.